kubimenyera ni kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu guhera ku isaha ya saa tanu uyu munsi by'umwihariko nkaba ndi jyenyine. Jacobine ntago yashoboye kuboneka kubera impamvu zigiye zitandukanye, ariko ameze neza. Yes, ni ukubera gahunda zigiye zitandukanye, niyo mpamvu atashoboye kuboneka. Ariko uyu munsi turaza kubana, ndi kugenda nguha showbiz trends, nkubwira amakuru agezweho y'ibyamamare bigiye bitandukanye, yaba hano iwacu mu Rwanda ndetse no hakurya y'amazi, hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi ni ku wa kabiri, ku itariki 9 z'ukwezi kwa kabiri, of course ukwezi kwa Gashyantare. N'akavura karaye kaguye, hari naho kazindutse kagwa mu gitondo mu bice bimwe na bimwe by'igihugu cyacu, ariko nizere ko katababujije gukora imirimo isanzwe, na cyane ko guma mu rugo yarangiye ku batuye mu mujyi wa Kigali, ubu ni ukubyuka mujya guhiga. Ariko mukibuka ko mugomba gutaha hakiri kare nyabuna, nubwo guma mu rugo yarangiye ariko icyorezo cyo nticyarangiye kiracyahari. Kandi turasabwa gukomeza kubahiriza amabwiriza, kuko tutayubahirije bikongera bikazamuka, imibare ikazamuka, n'ubundi twashiduka twongeye kwisanga muri guma mu rugo. Ariko ntabwo aribyo nifuza, ntabwo aribyo mbifuriza, mureke ahubwo dukomeze twirinde, ubundi icyorezo tuzagitsinde burundu, na cyane ko imibare iri kugenda igabanuka rwose ku buryo bufatika. Ni showbiz trends. Uyu munsi gufitiye amakuru menshi agiye atandukanye, ariko reka mpite mpera kuri iyi nkuru ya mbere rwose, ni y'umusore witwa Iva Doravan. Iva Dushime Doravan ni burabyo niko yitwa uyu mutipe. Kuri ubu ngubu afite ngo n'akandi ka aka Gashyashya, ngo niwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu bahanzi, mu bantu bakora muzika, mu banyamuziki bacu. Uyu niwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga, n'aka aka abonye vuba nyuma yuko ashyize hanze AP. Ni ukuvuga ngo ni mini album, ni album ariko ntoya, ka album gatoya yashyize hanze. Yasohotse ku munsi w'ejo ku wa mbere, masaha ya saa yine gutyo nibwo APA yageze hanze. Nk'uko uri kubibona aho ngaho, ni ifoto ya YouTube channel ya Boravan. Indirimbo eshatu zibanza nizo ziri kuri iyi AP. Habanza iyitwa Tote Remix. Iyi Tote Remix yayikoranye n'abatipe bitwa Dream Boys. Iyi Dream Boys ni itsinda rya hariya muri Angola. Ndizera ko indirimbo mwigeze kuyimenya, kuko nayo yakunzwe cyane mu minsi itambutse. Rero kuri ubu bakaba barahisemo ko bayisubiranamo na Iva Boravan, niyo ibanza kuri iyi AP ya Boravan. Hagakurikiraho yitwa Tulale. Tulale yayikoranye n'umutipe w'umukongomani witwa Gazmawete. Yitwa Gazmawete, ni umutipe nawe hariya muri Congo uri kugenda abizamo neza cyane. Hagahita hazaho n'indirimbo ya gatatu yakoranye n'umuhanzi w'umugande witwa A Pass, nawe muri Uganda. Urubu rwose ameze neza cyane. Bakaba barakoranye remix yitwa Sibel, n'ubundi mwari musanzwe muyizi kandi indirimbo ya Boravan. Rero kuri iyi AP akaba yarahisemo kuyisubiranamo n'uyu mugande witwa A-Pass. Kugeza ubu izi ndirimbo imaze kurebwa na benshi ni iyo ngiyo Tulale, kuko ni nayo isa nk'aho ari nshyashya, niyo nshyashya itarigeze yumvikana, niyo bayikoze bwa mbere. Yo yanasohokanye n'amashusho yayo, sohokanye ni video lyrics, sorry, ntabwo yasohokanye n'amashusho, nayo ni video lyrics. Mu gihe n'izo zindi zose nazo nta mashusho zifite, ariko bagiye biyaranja. Uyu musore avuga ko impamvu izi ndirimbo zitasohokanye amashusho ni ukubera ingaruka z'icyorezo cya coronavirus. Murabizi mu mwaka ushizeho byari bikomeye kurushaho, kuko n'indege zageze aho zirahagarikwa, ingendo z'indege zari zifunze. Rero ntabwo yashoboye kubona uburyo bwo kuba yahura n'aba bahanzi bose, dore ko bose atari nabo muri iki gihugu, ngo babe bafata amashusho y'izi ndirimbo.
zukaba zarasohotse muri ubwo buryo mu minsi iri imbere ku wa gatandatu ku munsi wo ku wa gatandatu tuzaba turi kumwe n'uyu musore muri Amamara Showtime ntimuzajye kure muzabona umwanya wo kumubaza n'ibindi bigiye bitandukanye ko tuzaba twamubazaniye ariko tubwira kuri iyi AP yashyize hanze y'indirimbo eshatu muri izo ndirimbo nabwiraga imaze kurebwa na benshi niyo ngiyo Tulale yakoranye na Gaz Mawete yo muri Congo wo muri Congo yari imaze kurebwa n'ibihumbi 9,600 yes ibi ngibi tubifashe mu kanya rwose nta minota itanu irashira yari imaze kurebwa n'ibihumbi 9,600 hagakurikiraho iyi remix ya Tote maze kurebwa n'ibihumbi 9,500 hakaza n'iriya Cibel remix yakoranye na A-Pass ibihumbi 4,900 by'abantu bamaze kuyireba ariko iyi mibare cyari hasi ugereranyije n'ukuntu n'izina Buravan afite so urumva abakunzi be by'umwihariko n'abakunzi ba muzika nyarwanda muri rusange mu muremere nyabona mugiyeho murebe izi ndirimbo kugira ngo turebe ko uyu musore wacu yakomeza gutumbagira akaba ministri w'ububanyi n'amahanga nyine mu bahanzi nk'uko ari kubyiyita muri iyi minsi munyarukireho muze kureba uko byifashe ubundi ibindi birambuye kuri AP tuzabimenya ku wa gatandatu muri Amamara Showtime ubwo azaba yaje kuyituganiriraho iyo niyo showbiz trend niyo iri gutrendinga ya mbere muri showbiz zacu hano ahubwo reka tuhite dukomereza ku nkuru ya kabiri ni inkuru Masamba Intore ni umwe mu bahanzi rwose navuga bakomeye biyubashye muri muzika yacu by'umwihariko muri muzika gakondo kuri ubu ngubu yaraze yavuze ko azaraga Jules Sentore bimwe mu bicurangisho nawe yasigiwe na papa we akaba sogokuru wa Jules Sentore muri kubibona iyo ni inanga ebyiri Masamba yavuze ko yarazwe na se ariwe Sentore nawe akaba avuga ko azaziraga Jules Sentore niwe azasigira izi nanga yarazwe na Sentore muri izi nanga ebyiri harimo zose zifite amateka ajyanye n'umuziki wa papa we ariwe Sentore harimo imwe ngo papa we yahunganye kuva mu 1985 ya mu 1959 urumva ko ibimaze igihe kinini cyane rwose gihagije ubwo hatangiraga kubazi neza cyakubiza amateka y'igihugu cyacu by'umwihariko murabizi ko guhera za 1959 hari abanyarwanda bari baratangiye kumeneshwa ubwo rero hari harimo na papa wa ba Masamba ariwe Sentore muri icyo gihe rero ahunga harimo imwe muri izi nanga yarayijyanye ku icyo gihe kuva icyo gihe yarayifite nawe yajyaga yicuranga kuva icyo gihe yarayifite aza kuyihungana nyuma kugeza igihe yongeye gutahuka mu gihugu yarakiyifite kugeza igihe yatabarukiye kugeza igihe yapfiriye azisigira Masamba amusigira izi nanga urumva ko aba yaramuraze igikoresho cya muzika niyo mpamvu buriya nabo umuziki abo bamo bya nyabyo yamusigiye ibikoresho bya muzika rero Masamba abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze zitandukanye nibwo yagaragaje izi nanga yasigiwe na se avuga ko nawe agomba kuzazisigira Jules Sentore nk'umuntu yaraze gakondo y'umuryango yaraze kuyobora gakondo yo mu muryango biba byiza kuko urumva ko ibintu byabo umuziki wabo ugenda uva hejuru nyine bagenda bawusigirana kuva kuri
papa wa Masamba ariwe akaba sogokuru wa Jules Sentore yaragiye abisigira Masamba, Masamba nawe nabivamo azabisigira Jules Sentore, Jules Sentore bura nawe azajya kubivamo nawe abisigira undi gutyo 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 ku buryo ubona ko gakondo rwose ari ikintu kitazapfa kuzimira mu muryango waba banyamuziki. Ni byiza by the way, ni na byiza kabisa kuko buriya abari byiza biba bigaragaza organization n'urukundo famille ibifite ku bijyanye na muzika by'umwihariko muzika gakondo. Reka dukomereze showbiz trends zacu ku nkuru yindi. Umukobwa witwa Muyango, uwase Muyango Claudine, uyu mukobwa ni umukunzi wa Kimenyi Yves, umunyezamu w'ikipe y'igihugu Amavubi. Kuri ubu ngubu uyu mukobwa ahangayikishijwe, avuga ko ahangayikishijwe n'umuntu wamwiyitiriye kuri Twitter agatangaza amagambo ari gutuma akomeza kugenda atukwa avugwa ibintu bigiye bitandukanye. Aba bombi murababona, Kimenyi Yves na Muyango, uburyohe rwose ni couple twavuga ihagaze neza, iri mu makuple ahagaze neza rwose. Ahubwo igisigaye ni uko batwihera amazi tukinywera, ubundi ibyo kuba bameze neza byo rwose nta wabishidikanyaho. Uyu mukobwa rero yagize atya, umuntu umwe aramwiyitirira ku rubuga rwa Twitter. Uyu muntu wamwiyitiriye arangije ashyiraho amagambo agira ati, nari nkumbuye gusonga ubugari, umwuko ni mwiza mu isafuriya. Aya magambo ntabwo yumvikanywe kimwe, ni amagambo y'ikinyarwanda kandi asobanutse anasanzwe, ariko buri wese buriya afite uko abyumva. Mu bantu batandukanye bakurikira uyu muntu wiyitiriye Muyango bagiye bashyiraho comments zitandukanye, harimo nk'uyu witwa Uwabandi we yahise amusubiza aravuga ati, uyu nawe ya Kimenyi imaze kumusaza. Uwitwa Ibibera Remera we azavuga ati, ifirimbira ryoha. Uwitwa Twubahe Pascal we azavuga ati, ubu bwiza bushobora gupfa ubusa mu gihe wakomeza gupostinga ibyo wiboneye kuri social media kandi abantu bakuzi nka Miss ufite uburanga, ubwenge n'umuco. Ibi ngibi bikaba bihuye n'uko uyu Muyango wa Se Claudine yari mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda, ariko ku bw'amahirwe make ntiyaza kwegukana ikamba rya Miss Rwanda, ariko akomeza kugarukwaho cyane, dore ko ari umwe mu bavugishije abantu benshi wanahabwaga amahirwe ku buryo bukomeye muri irushanwa, ariko biza kurangira adatowe. So yakomeje kugaruka mu itangazamakuru bitewe nanone no kuba ari mu rukundo n'uyu mutipe Kimenyi Yves, nawe ni umunyezamu w'ikipe y'igihugu, urumva ko nta mpamvu yuko batavugwa. Rero uyu mukobwa aravuga ati, yaje guhishura avuga ko uriya muntu yamwiyitiriye iriya atari account ye kuri Twitter. Kuri ubu rero akavuga ati, mpangayikishijwe na biriya kuko hariho comment nyinshi zigenda zimubwira ibintu bigiye bitandukanye, harimo abamutuka, harimo n'abandi bagenda bavuga ibindi bigiye bitandukanye, urumva ko nabwo biba byoroshye kandi abenshi baba babifashe nk'ukuri, baba bazi ko ari we wanyawe wabishyizeho. Ariko kuri ubu ngubu rwose uyu mukobwa aravuga ati, ntabwo ari njyewe wavuze ibi bintu, iyi account si yanjye, bayinyitiriye. So ubwo urumva rero, nawe nuza kubona iyo post uze kumenya ko rwose atari Muyango wayishyizeho, ahubwo ari umuntu wamwiyitiriye. Ahubwo nkongera nkagaruka nkavuga nti, kuki abantu muri iyi minsi dusigaye twumva nabi? Nari nkumbuye gusonga ubugari, umwuko ni mwiza mu isafuriya. Aya ni amagambo asanzwe y'ikinyarwanda twese tuzi, ariko abantu rwose babyumvise ukundi, buri wese abyumva ukwe, abyumva uko abishaka, abitranslatinga uko abishaka. Kubera iki ikinyarwanda cyarahindutse se tubimenye? Gusonga ni ibintu bisanzwe, gusonga ubugari no kurya ubugari ni ibintu bisanzwe.
ariko abantu babitranslatinze ukundi babyumva uko babishaka, mbese buri wese ashyiraho comment agereranyije agendeye kuko abyumva, kubera iki ko ikinyarwanda kitarahinduka mw'abantu. Nagiye mwumva ibyo abantu bababwiye mukareka kubihinduramo ikinyarwanda cyanyu, ntabwo biba byoroshye, reka twikomereze. Hari umwe mu bahanzi baririmbye ngo buri vision n'ibyayo, ngo wasanga ni vision nayo turimo ariyo kumva ibintu bitandukanye n'ukuri kw'ibintu. Umuhanzi araririmba abantu bagahita bitranslatingamo ibishego, kandi yaririmbye ibintu byumvikana. Umuntu arapostinga akantu abantu bagahita babitranslatinga ukundi. Umwuko ni ibisanzwe, isafuriya irasanzwe, ubugari burasanzwe, ariko abantu bahita babyumva ukundi gutandukanye n'uko bimeze. Reka twikomereze kuri showbiz trends zacu, twe tuvuye kuri Miyango. Reka dukomereze no kuri uyu mukobwa, nawe ni umukobwa w'icyamamare, ni umukobwa mwiza cyane, ni umukobwa witonda wifunga. Evan yigeze kuririmba ati njyewe niko nteye kwifunga, na burya mwumva nifunze. Evan niko nteye, ntacyo ntinya, ntacyo nikanga, uwo bamwita Quincha, amazina ye nyakuri ni Mugemana Yvonne. Uyu mukobwa yari amaze igihe acecetse rwose, ibintu by'inkunda atabivugwamo, atanabyumvikanamo cyane, ariko mu mpera z'iki cyumweru nibwo yaje guhishura ko afite umukunzi. Ubwo yigaga muri kaminuza y'u Rwanda i Butare akiri umunyeshuri, nabwo yari umuhanzi, yakoraga muzika nabwo twamumenye cyane. Yakundanaga n'umutipe witwaga DJ Cox, niwe bakundanaga, nawe akaba yarigaga hariya muri kaminuza i Butare. Nyuma yaho barangije kwiga baje gukomeza gukundana, ariko ntibyakunda ko banabana, baza gutandukana, ndetse n'uwo DJ Cox ahita arongora undi mukobwa, bakora ubukwe rwose birarangira. Haciyemo nk'imyaka itari munsi y'itatu, Quincha yararuciye, yararumize rwose iby'urukundo wapi atabikozwa. Mu mpera z'iki cyumweru sasa nibwo yaje guhishura ko ari mu rukundo n'undi mutipe, ariko amugira ibanga, yanga kumuvuga. Evan amuryamyeho tu, yanze kumuvuga rwose, gusa igihari nuko ari mu rukundo. No, ikintu cyansekeje, mu kwezi gushize, mu kwezi kwa mbere kwari ukwezi Evan twabonye abahanzi bahani iwacu benshi b'ibyamamare, bamwe batera amavi abandi, Evan berekana abakunzi babo bideklara. Mu kwezi kwa mbere rwose kwaranzwe n'ibintu byo gutera amavi no kwerekana abakunzi. Noneho ubu ngubu ku kwezi kwa kabiri ko biratandukanye. Ukwezi kwa kabiri ko ni ukuvuga gusa kuri mu rukundo, ariko ntuvuge uwo mukundana. Byahereye kuri Christopher. Christopher yagaragaje ko ari mu rukundo n'umukobwa rwose, wanamukoreye surprise ku isabukuru y'amavuko, ariko ntiyamwerekana, yerekanye ikiganza cyonyine, yerekanye intoki ziri gukata keke. Aravuga ati abantu nta kumubereka bivaho. Buravani nayo ejo bundi rwose yahishuye ko afite umuntu, ariko ntiyabivugaho, ntiyashaka abantu ko tumumenya, nawe araruca ararumira. Aravuga ati ngiye ndamufite, ariko ibintu nk'ibyo birarangira. None Quincha nawe yahise aza aravuga ati nanjye arahari ariko nibanga, ntabwo namubabwira. Uku kwezi ko ni ukutwemerera ko bari mu rukundo, ariko ntibabatwereke. Buriya wasanga ariko bizagenda wenda nko mu kwezi gutaha aribwo bazahita noneho batangira kubatwereka. Reka twizere ko Quincha nawe bizakomeza kugenda neza, azakomeza kuryoherwa n'urukundo n'uwo mukunzi we yagize ibanga. Hanyuma n'iminota nayo ntabwo bitworoheye ibiri kugenda. Reka tuve mu Rwanda gatoya tujye mu bihugu by'abaturanyi, dukomereze showbiz trends zacu mu bihugu by'abaturanyi, kuko naho haba hari inkuru ziba zitandukanye ziba ziri kugenda zivugwa by'umwihariko ku byamamare. Reka dukupitire muri Uganda.
mu gihugu cy'abaturanyi hano hirya mu majyaruguru. Umuhanzi witwa Radio mu cyumweru gishize ndumva aribwo muri Uganda habaye ibintu ibitaramo byo kwibuka uyu musore umwe mu bahanzi rwose East Africa yahombye wari ukomeye pe kandi agenda mu buryo butunguranye. Rero mu mpera z'icyumweru gishize hari umutipe witwa John Miles yatanze ubuhamya kuri channel imwe ya YouTube iri muzikunzwe cyane hariya muri Uganda. Atanga ubuhamya avuga ibitaravuzwe ku rupfu rw'uyu muhanzi, ahishura ibyari bitaravuzwe ku rupfu rwa Radio nk'umuntu wari uri hafi aho ngaho igihe uyu musore yakubitwaga. Mu buhamya bwe uwitwa umukobwa witwa Lilian Mbabazi wari warabyaranye na Radio yakurikiye ubuhamya bw'uyu mutipe witwa John arabwumva, amaze kubwumva ahita ajya ku rukiko asubira mu nkiko arongera byutsa dosiye aravuga ati umuproducer witwa Washington nawe agomba kubazwa ibijyanye n'urupfu rwa Radio. Aho ngaho muri kubibona ni Lilian Mbabazi ari kumwe n'umwana yabyaranye na Mose Radio ngaho no ku ruhande ku yindi foto bari kumwe ona ko nubwo ibyabo bitari bameranye neza cyane mu rukundo ariko buriya iyo wabyaranye n'umuntu nyine wa mwarabyaranye ntikabura rwose ntikabura mwa mwarabyaranye abari umugabo wawe. Rero Lilian Mbabazi yahise ajya mu nkiko ahita yongera kubyutsa dosiye aravuga ati njyewe nkurikije ubuhamya numvise bw'uriya musore producer Washington nawe agomba kubazwa ku by'urupfu rw'umugabo wanjye. Urumva Washington ngo yari yarakoze ibishoboka byose kugira ngo atazanwa muri uru rubanza, yagerageje kubihunga, yagerageje kubihisha mu buryo bwose bushoboka kugira ngo atagire ikintu abazwa, kandi nyamara Radio akubitwa aho akubitwa kugira ngo bimuviremo kujya mu bitaro Washington yari ahari. Rero Lilian akaba yavuze ati ibi nabyo ntago byari byaravuzwe dore ndabimenye, ahubwo inkiko zihamagaze Washington yongere nawe agire ibyo abazwa kubijyanye n'urupfu rwa Radio. Gayo nguko ntago turamenya nimba koko urukiko ruri buhite ruhamagaza Washington, ariko urumva ubwo uyu muhanzikazi wabyaranye na Radio yabigiyemo byanze bikunze arije twabona Washington nawe agiye inyuma y'amafera beto azira uyu musore kuko bari bari kumwe ijoro yakubitwaga, amaze gukubitwa nibyo byamuviriyemo kujyanwa mu bitaro aba ari naho apfira. Urumva gupfa kwe ni inkomoko y'uko gukubitwa, kandi icyo gihe yakubitwa yari kumwe na Washington. Kadutegereze tuzareba uko bizarangira. Reka dusoreze kuri iyi nkuru yo mu baturanyi naho ariko mu gice cy'uburasirazuba mu gihugu cya Tanzania ndetse na South Africa. Impamvu ari Tanzania na South Africa nuko aho hantu hombi uyu muntu arahabarizwa cyane, bo nta wundi yitwa Zari the Lady Boss. Uyu nguyu yamenyekanye cyane rwose, twamubenye cyane ubwo yari mu rukundo na Diamond Platinum, nibwo twamumenye cyane. Kuri ubu uyu mugore w'abana batanu rwose ku myaka ye 40 ariko ukigaragara nk'umwana mutoya w'imyaka 20 kubera ifaranga. Urabona abo ni abana be bose uko ari bane ubwo bizihizaga umunsi wa Noheli. Kuri uyu wa gatandatu nibwo uyu mugore yari yakoze igitaramo cyitwa All White Party hariya muri South Africa, muri Afurika y'Epfo. Yongeye kugaragara ari mu bihe byiza n'umugabo rwose bivugwa ko ari we bari gukundana muri iyi minsi. Abona bari bari muri White Party, ni ibirori ajya ategura by'abantu bambaye imyeru.
rero yari yabiteguriye hariya muri Afrika y'Epfo hazamo abantu batandukanye ariko bari class ari VIP kwe kumubona ku myaka 40 ifaranga ni ryiza kwe ku myaka ye 40 ku myaka 40 ameze nk'agakobwa gato rwose k'imyaka 20, 21 n'ibiri unamubonye ntiwatekereza ko afite abana batanu urumva ntago biba byoroshye kuri ubu ari kuvugwa rero mu rukundo n'uwo mugabo uwo mugabo ukiri ibanga cyane ku buryo n'amafoto ye kuyabona ahantu hose uri kujya kuyakuraho kuri internet bagahita bakubwira ngo ari secure aracyari ibintu biri ibanga cyane gusa amakuru ahari nuko uyu mugabo nawe ashobora kuba ari umuherwe pe afite ikofi afite amafaranga afite ifaranga rigaragara akaba ari we bivugwa ko ari mu munyenga w'urukundo n'uyu mugore tubibutse ko mu mezi ashize mu kwezi gushize uyu mugore yari ari muri Tanzania yagiye gusura Diamond Platinum amushyiriye n'abana ngo bamusure banahagiranye ibihe byiza biryoshye rwose baratwitse eba ibintu biracika hariya muri Tanzania nyuma yaho rero nta gihe kinini kirashira bagahita bamubona ari kumwe n'undi mugabo abantu bavuze bati uyu mugore kweri amafaranga afite n'abana n'iki ntabwo atuza aracyashaka abagabo ariko umuntu ni umuntu nyine birumvikana tu ngayo nguko nizo showbiz trends nari ngufitiye kuri uyu munsi hanyuma reka mbashimire mwese twabanye muri showbiz trends y'uyu munsi nubwo Jacobine atarahari ariko nahabaye kandi ndizera ko mwanyuzwe ndizera ko bimeze fresh hanyuma naho ku munsi w'ejo nanone guhera ku isaha ya saa tanu kugera ku isaha ya saa tanu n'igice reka nshimire cyane Jeff Forer kuri technique wakoze cyane reka nshimire mwese twabanye abanyetswe muri kumurikira muri benshi cyane ntago nabavamo ariko harimo umukunzi w'akadasohoka rwose witwa Khalifa aho ku Muhima nizera kumeze neza cyane na West nawe ndizera kumeze neza cyane n'abandi bapampi bose muri kumwe aho ngaho ku Muhima ebana ndizera ko ibintu bimeze neza cyane ntibagiwe rwose abantu bagize ngitsinda ryitwa MNG bra abantu b'abataramu cyane mwakoze cyane naho ku munsi w'ejo showbiz trends nakagaruka nari Ivan Eritier ciao.